Muraho neza banyarwanda, banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, inshuti zanjye, ndabaramukije kuri iyi tariki ya 10 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'2021. Nkaba rero ndigarutse imbere yanyu. Amazina yanjye ni Idamange Iryamugwiza Yvonne, ntuye mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko mu mujyi wa Kigali. Nkaba ndi umubyeyi w'abana 4, narabibabwiye. Uyu munsi rero nkaba nifuza ko tuganira ku ngingo 3 z'ingenzi. Ingingo ya mbere iravuga iti: Abanyarwanda turasaba uburenganzira bwo kuvuga kandi ntitubizire. Ingingo ya kabiri ikavuga iti: twamaganye inzego z'abaringa zidakora ibyo zishinzwe, zimeze nk'aho ari inkoma amashyi. Ingingo ya gatatu ari nayo ya nyuma ikavuga ngo turasaba isuzuma ryimbitse ku mpfu z'abacu zidasobanutse, kandi twamagana byimazeyo imvugo yo kuvuga ngo umuntu uyu yiyaburiwe irengero, ejo ngundi umuntu uyu yiyaburiwe irengero. Murakoze. Nkaba ngira ngo rero tuganire kuri ibyo bintu, kuri izo ngingo 3 z'ingenzi. Ingingo ya mbere nkagira nti Abanyarwanda turasaba uburenganzira bwo kuvuga kandi ntitubizire. N'ubundi dusanzwe tuvuga, ntabwo ndi buvuge ngo ntabwo Abanyarwanda bose ni ibiragi. Oya, ntabwo ari cyo nshatse kuvuga. Abanyarwanda dusanzwe tuvuga, ariko tukagira ibintu bimwe twemererwa kuvuga, tukagira n'ibindi tutemererwa kuvuga. Ibyo rero kuri njye nkabona ari ikibazo gikomeye cyane, kuko niba ufashe umuntu ukamubwira ngo icara hariya uceceke uko nkora ibintu aba ari kubibona kandi bari kubyemera, ntabwo twaba turimo kubaka igihugu. Mu by'ukuri ntabwo twaba turimo kubaka igihugu ubwira abantu ngo icara hariya uceceke, ibyo mvuga aba ari byo ukora. Ntabwo icyo cyaba ari igihugu. Icyo cyaba ari cya gihugu kigiye gutuma abantu barwara ubwihebe, bakarwara agahinda, bakicwa n'intimba, imitima yabo ikabora. None se ugize ikibazo mu gihugu cyawe ntubashe kugikemurirwa, wazagikemurirwa mu mahanga? Ariko nyine nsigaye numva banadusaba guhunga. Byashoboka, ariko usaba guhunga akabisaba Idamange, ntaho nzajya rwose. Nasubiza mwerwe mwisako, ntabwo nenda guhunga igihugu cyambyaye, ntaho nzajya. Kandi nta nubwo n'Abanyarwanda bazongera kujya baragenda bajya hese. Umunyarwanda buri gutura mu gihugu cye ngo akigiremo umumaro, ngo ariko namwe nimugakabye kuko uvuze agenda. Mwabonye abantu igihugu kikangurira abanyagihugu guhunga koko? Ibi bintu biba mu gihugu cyacu kugira ngo n'amahano, si gusa n'ukuri. Muzabicunge neza, abantu bakuru cyangwa se bazabitubwireho, wagira ngo n'amahano n'ukuri. Umuyobozi ujya kuri za kamera gatuka abantu ayobora, si ubwo umuyobozi utukana koko? Niba yarabuze ikinyabupfura cy'ababyeyi, ntagira n'icyo mu ishuri koko? Ko umuntu atanga icyo afite mw'abantu mwe. Umuyobozi uzatinyuka kujya imbere y'abantu agatuka umuntu ayobora, yashinzwe kurenganura, umuntu azakuyobora ki? Ubundi azaguha iki? Tutagiye kubeshya koko.
umuntu atanga ikintu afite, icyo ufite nicyo uzatanga. Ibyo bitutsi tubazaba ari byo tubamo, tunabyigishe n'abo tubyaye nabo bazajya bayobora batungana. Oya. Hari ibintu bidakwiye gukorwa, hari n'ibintu bikwiye kuba ngo kera habayeho. Uru Rwanda ni urwacu, twese turufitemo uburenganzira bungana. Nta bemerewe kurubamo ngo abandi be kutarubamo. Mbibasubiriremo rwose, ntibishoboka. Nta wemerewe kurubamo ngo abandi be kutarubamo. Nta n'uwemerewe kurugiriramo amahoro ngo abandi barubabariremo. Nta n'uwemerewe kurugiramo umutuzo ngo abandi bahora ari bikangi. Oya. Ubwo se uvuze muzamukanga, uvuze mu mukange, hanyuma bizarangira bitese. Mutege amatwi tubabwire, mutwemerere tuvuge, mwe kutubuza uburenganzira bwo kuvuga. Ubwo ni uburenganzira mutatubuza. Ariko mwebwe murumva koko ibyo bintu biba bifite nta kibazo binabatera koko. Umuntu avuze ukuri, nta muntu atutse, nta muntu yiyenjejeho, ariko mufata akajambo kamwe mukanarize mpaka mubonyeho mu musigira ibara. Ubwo se tuzakomeza dutinya ayo mabara? Ntabwo tuzakomeza kuyatinya. Muce bugufi ibyo tuvuze mukabibona ko ari amakosa, mubikosore. Nicyo tuba tuvugira, nta kindi. Ibyo mubona ko atari amakosa mubireke da. Ubwo tuzajya tuba tuvuga twasaze. Ariko niba ikosa rivuzwe, rikosore. Wijya gushaka umuntu ngo ujye kumusiga umwanda, ujye kumuharabika kugira ngo umucecekeshe. Njye nize filozofi. Iyi article ukoresheje ndayizi. Ubushatse kunyitimida ngo nceceke, nzibe, ntawemerewe kuvuga ukuri. No. Niyo n'abandi mu gihome njye narabibabwiye. Sinzareka kuvugira umunyarwanda n'umunsi n'umwe mbona arengana. Nimbona amakenge naho muri icyo gihome nzakavugiramo. Nimushyira mu kitari makenge ngo mbashe kuvuga, ubwo nzabwira Uwiteka Imana nti byananiye kuvuga, nyine byanze. Ariko igihe cyose nzaba nkibona ikibazo mu Rwanda, nkibona abanyarwanda bababaye, abanyarwanda baboze imitima, mwebwe museka mubyina mumeze neza, kuki bamwe bishima abandi bakababara? Kubera iki? Ntabwo nzaceceka icyo gihe. Narabibabwiye, sintinya urupfu, sintinya igifungo. Nawe bagira icyo ngo banyambika amapingu ngo biki n'ibiki. Njyewe ndi umuntu ukangwa no kuvuga ngo bane baramufata. Ndaho ntuye narahababwiye, nabahaye adresse zose. Sintinya ribu, narababwiye ngo uzaza nzamwitaba. Nihaba gufungwa nzafungwa. Nibiba ngombwa nzafungurwa. Nibitaba ngombwa niko Uwiteka Imana azaba yabishimye. Ibyo byose nabyibuye. N'urupfu rero niruza nzarwakira, ariko byibuza ku munota wa nyuma mvuge nti pfuye ibyo nagombaga kuvuga. Abana b'abanyarwanda bakeneye batagezeho babibonye, inyuma yanjye hazavuka undi damange, hazavuka n'abandi bose. Ntabwo bishoboka yuko abantu bose bazaceceka. Njyewe nimuzashake n'umunsi n'umwe ko mbona ibara ry'umukara ngo mushake ko n'igitumweru. Ntabwo umweru ari umukara, umukara ni umukara, umweru ni umweru. Tubyita amazina yabyo. Noneho nitumara kubyita amazina yabyo, duhitemo icyo twambara cyangwa se icyo dukunze. Nuhitamo umukara twara umukara, nuhitamo umweru twara umweru. Ariko ntushake ko ubona umweru, ubona umukara, ngo ubone wizi ko ari umukara, ngo ngiye ushaka kumvuga ko ari umweru. Ntabwo ari umweru. Ndi kubona ko ari umukara nyine. Reka mvuge ko ari umukara rero. Ubwo burenganzira ndi mu kwanga. Kandi isuganye njye nyine ndimo kubwakira abanyarwanda bose. Uvuge bati uvuge bati
nuvuga bagukange nuvuga baguhimbira ibyaha kare mwazaduhimbira ibyaha kugeza ryari twazageza ryari twazaba muri ibyo bintu tukazatera imbere se igihugu kidatanga uburenganzira bwo kuvuga kitatanga demokarasi isesuye ntabwo kijya gitera imbere ntabwo kijya gitera imbere koko umuntu avuge ahinduke ruharwa nta kosa yakoze ntaki muratwambura uburenganzira bwo kuvuga kubera iki mwabanje kongerekaho ngo nigira umucikacumu sindi umucikacumu ndi intera hamwe birangiye muti ubwo byo koko ni umucikacumu kuko mwabonaga ntako muri bubihakane muti ni umucikacumu ariko arapfobya jenoside kandi umuntu upfobya jenoside yarayikorewe ni umugome cyane kuruta uwayikoze ariko ubwumva icyo kintu uvuze ubwumva uburemere gifite ariko uwo muntu upfobeje wowe ahubwo wowe umupfobeje we yarakoreweho jenoside biranashoboka ko we ntaniye kubayo ko ntaniye gukorewe ahubwo ariko uje kumukurugutura uje kumucuhurira uje kumwibutsa ibihe bibi yanyuzemo utarapfobye ibaza umwobo umushyizemo Idamange arapfobya Karasira arapfobya runaka arapfobya Kizito yarapfobyaga uvuze ukuri wese arapfobya jenoside kubera iki kubera iki njyewe nakorewejeho jenoside n'ubu Karasira muvugana Kizito mwavugaga bose twe twayikoreweho twarayibonye twayibayemo ntabwo twaje tuyumva mu mateka ntabwo twaje tuyumvira muri za gacaca twayibayemo iyo muvuze gutyo rero muba mugiye kuboza umuntu ahagaze ahubwo ni mwiranje mushaka irindi zina mwita icyo kintu kuko mushaka irindi zina muvuga muti umucikacumu wenda niba mwumva ko yatupfobeje jenoside ariko mushake n'ukundi kuntu mukita kuko icyo kirasebetse ndabibabwiza ukuri kirasebetse ari mu maso y'abanyarwanda bafite ubwenge ureke za nkoma amashyi no mu maso y'abanyamahanga ahubwo muzashiduka izina rya jenoside rimeze nkaho ryabaye nk'igikinisho nkaho nta valeur rifite mu maso y'amahanga kuko niba umuntu yaracitse ku icumu rya jenoside ugatinya ukavanga ku bya jenoside ubwo wowe uri iki mbese undi wowe ubimubwiye uri iki uri umushinyaguzi wowe waguhanira ikihe icyaha cy'ubushinyaguzi ubwo natwe dushatse twagishyiraho mu Rwanda ese ugushyiraho icyaha bitewe n'ibyo ushaka guhanira abantu natwe ubwo twashyiraho icyaha cy'ubushinyaguzi sibyo bakaduhanira aho twese tugahanirwa hamwe nibarigereza tukayijyana ariko njye na ahantu washinyaguriye cyane ahubwo kuko niwe uba yakoze ubugome aba yabukoze inkana koko ntabwo ibyo bintu bikwiriye mushake basirindi zina mukite icyo kintu ariko mureke gukomeza kudushinyagurira mudukina ku mubyimba muradushinyagurira se hejuru y'iki kandi abenshi muri mwe mudushinyagurira mutari nigeze munyagirwa n'imvura yo mu kwa kane mutarasimbutse n'ibihuru n'ibyo twasimbutse mutaranasimbutse imirambo twasimbutse mutarabonye abanyu babagwa mu maso ariko mukadushinyagurira ngo dupfobeje jenoside habaye iki abanyarwanda harimo abafite uburenganzira n'abatabufite se ku buryo mufata abantu bamwe mukabagira ridikire nta mpamvu ibyo bintu turabirambiwe narababwiye ngo nujya gukubita umuntu umusigira akantu gato ahunge kuko iyo adahunze nawe rero agira umutima mubi ese ubwo ntiyanaguhirika ntiyanasunika basi no ku kantu nawe ukaba wakomereka nk'uko ukabakora n'urugero kuko wanze ko atambuka ngo yihungire kandi wari umurwanyije umunesheje ese ntiyanakwiba umusigira akanya gahunga abasirikare nibo babizi neza ngo iyo barwana urugamba njye simbizi ntabwo ndi umusirikare ariko nabyumvise ngo barwana urugamba bakabona abanzi babo babahiritse bahita basiga inzira cyane kugira ngo babanzi bahunge kuko iyo badahunze se n'ibikusanya bakabarwanya nanone abantu bagahera mu ntambara ntabwo twifuza guhora duhanganye mu Rwanda nta nubwo twifuza guhora tuvuga nabi nta nubwo twifuza guhora tubabaye tuboza imitima
ahubwo turifuza amahoro kuri buri muntu wese, turifuza umutekano kuri buri muntu wese, turifuza ko umuntu aticara mu gihugu cye ameze nk'uwicaje ikibuno kimwe nk'umuntu bacumbikiye, nawe yacumbikiwe n'abantu b'abagome. Kera mama yajyaga atubwira ngo nk'umuntu akoze ibintu bibi byo gucunaguza nk'umuntu gutya akavuga ati ntabwo hapfa okay, ati nta kuburi ku reka tubyihorere. Ariko turashaka uburenganzira bwo kuvuga, mutubabarire ibyo bintu mubyigeho, mutubabarire. Turashaka kugira uburenganzira bwo kuvuga, ntitwitwe amazina yandi, ntidushorogotwe umutima ngo kuko twavuze. Turashaka uburenganzira bwo kuvuga, kuko muba muzi ahatubabaza niho mudushinga kugira ngo tubabare cyane. Ariko mwebwe munatekereza ngo muvuge muti umuntu, aba bantu kuki bavuga, aba bantu kuki bari mu kuvuga? Iyo abantu bavuga baravuze ngo hari abantu ngo ntihabura uruntu. Iyo abantu bavuga haba hari ikibazo. Iyo udashatse kugikemura ubukurure none ibibazo uri kubyongera cyane. Ntabwo ari byiza ko umuntu umwe yumva afite uburenganzira kuruta abandi. Mwihangane twubaka igihugu gifite demokarasi, mwihangane twubaka igihugu gifite demokarasi. Uwo ari we wese, uko ari kose, uko asa kose, uko areshya kose, ahavuka hose, ari umunyarwanda, mureke agire uburenganzira mu gihugu cyamubyaye. Tugire uburenganzira bungana mu gihugu cyatubyaye. Nicyo kintu twifuza. Njye nkaba narangiza iyo ngingo mvuga nti mureke twe kugoreka amateka, twe kugoreka amagambo, tuvuga ibintu uko erega nagato twenyine twakorewe jenoside. Buriya abayahudi bakorewe jenoside ariko barayivuga uko yabakoreweho. None wowe uri kugira ngo njye nyivuge uko wowe yagukore, uko wowe itanagukoreweho ahubwo. Kubera icyo ariko ushaka ko mbivuga, reka njyewe mbivuga uko njyewe yankoreweho. Ureke umuvandimwe bivuga uko yamukoreweho. Ureke tuvuge ibibazo tubonamo, sibyo? Mureke tuvuge n'ingaruka tubona zabyo. Ariko mutureke tuvuge, abanyarwanda mutureke tuvuge. Kandi tugerageze kugira n'umuco wo kuba abanyakuri. Tugerageze tuzirikane kuba abanyakuri. Ubu reka mbabwire, ukuri guca mu ziko ntabwo kujya gushya, kandi iteka ryose ukuri kuratsinda. Wabyemera utabyemera, ukuri kuratsinda. Ukuri ni kuratsinda. Na Kristo yabwiye abantu be ati ukuri niko kuzaba bato. Ukuri kuratsinda rero, ntabwo ndabona ukuri kwatsinzwe. Ni ukuri kereka iyo kuvangavanze nk'ibinyoma, ariko ukuri kuratsinda. Reka iyo ngingo tuyireke, tujye ku ngingo ya kabiri. Tujye ku ngingo ya kabiri. Ingingo ya kabiri rero iravuga iti twamaganye inzego z'ibanze, twamaganye inzego z'ubuyobozi, sorry nanibeshye, zitamenya nk'icyo zizi gukora, mbese zitubahiriza inshingano zazo mu kazi. Mu magambo meza nyine zimwe zibera gutya zimeze nk'aho zitazi icyo zishinzwe. Izo nzego rero mbabwira, abanyarwanda turazamaganye rwose. Inzego zituma ibibazo abaturage bafite bitamenyekana, twabimenya ntacyo twenda kubikoraho tukaza kuvuga dusakuza, atari nako twarezwe. Izo nzego zikurikiye mbabazi, izo nzego zikurikiye. Minisitiri utavuganira abaturage ayobora ni minisitiri umeze gute? Ni minisitiri ukora iki? Minisitiri udatekereza ngo avuga ati iyi minisiteri barayinshinze, iyi minisiteri ishinzwe ibi n'ibi, nkwiriye kuzayivamo nanjye hari ikintu nikozemo, hari
ikintu kiyongere bakavuga bati kana we yakoze ikintu iki niki depite utavuganira abaturage bamutoye ubwo se ni depite wo gukora iki depite wo gukora iki kuko tutabeshye runaka meya runaka kugeza no kuri mudugudu bagomba gukora akazi bahabwa n'inshingano za Repubulika y'igihugu. Niba batabasha gukora bakavuga ngo turasezeye njye singishoboye akazi kubera impamvu zanjye izi n'izi, ariko gute wowe ujya imbere y'abantu ushinzwe guha serivisi ntuyibahe? Gute umuntu arinda kujya kubyarira mu muhanda ngo yabujijwe gutambuka ngo kubera ngo icyangombwa ngo cya mudugudu, akajya kubyarira mu rugo nta hantu bikiba? Hakubwa izo nzego ziba zikora gute kuko tujye tuvugisha ukuri? Nk'uwo mupolisi uri mu muhanda ubukozi iryo kosa mu buzima, njye ndi umuyobozi we sinanamwirukana gusa, nk'uwo nguwo ntabwo namwirukana gusa namuhana bikomeye. Noneho mwange gukora ibyo mushinzwe, nitubibona tugahaguruka tukabivuga muturakarire mutangire kudutera amasi muduhindure n'ibyaha, ahubwo gato muzasura inyuma muvuge ko na jenoside twayikoze. Sinumvishe muzi no gushakira abantu indwara batanarwaye, mwongere mbasubiriremo ndi imbere hano, ndi imbere yanyu nta ndwara mfite. Ntazagire umuntu uzajya kuntera ibishinge ngo idamange arwaye, nta ndwara mfite. Narabibabwiye nkiza bwa mbere, nta ndwara mfite, nta busazi runaka mfite n'ibindi. Ibyo byose nta kibazo ntabyo mfite. Ntabwo nshaka umuntu uzazi iwanjye mbona bakata ngo bagiye kuntera ibishinge ngo narwaye. Ntabyo ndwaye, uyu munsi ntabwo narwaye, narabibabwiye. Icyakoza wenda byo mwanjyanye mushobora gutangaza ko nayirwaye, ubwo nshobora kuyirwara bitewe n'aho mwakize nkayandura, mwanyegeranije wenda n'abarwayi ba corona, ntabwo mbizi. Ariko muzihangane ni mu ntwara ntimuzanyegeranye n'abarwayi ba corona, kuko ngenzi amavuye mu rugo ntayirwaye. Musigaye mutuma n'umuntu avuga nawe atari ko yaremye. Kuki tuvuga ibibazo bihari ntimushake kubikemura ahubwo mukaturakarira? Izo nzego z'abaringa rero, izo nzego zidakora imirimo zishinzwe, nizigane muri retraite, zigane muri retraite zireka abashoboye. Hari abana b'urubyiruko benshi bari aho ngaho bafite imbaraga kandi batafite akazi, baze bakore. Ariko mureke kugenda ngo mubibishyize ahantu mumere nk'abantu bakiga imiryango, nta winjira nta usohoka kuko ubambiye umuryango. Uri mu kazi ntukora, ntukavuyemo ngo abandi bagakore. Gusa ukora iki? Urumva uko amaze mu iki kuko njye si ugutangariza ibi ngibi by'abaturage hari ubwo mba mbihemberwa, ahubwo wakagombye kunshimira kuko mba ngufashije akazi kandi ngenda hemberwa ku nyungu zawe. Reka niyo ngingo nyiveho nayo tugende tuganire ku ngingo ya gatatu. Ingingo ya gatatu ari ivuga iti turasaba isuzuma ryimbitse ariko ritari rijenjetse ku mpfu za hato na hato z'abantu bacu zidasobanutse, ariko tunamagana byimazeyo ikintu cyo kuvuga ngo umuntu runaka yabura ibirengero, ngo umuntu runaka yabura ibirengero. Ariko reka mbabaze mw'abantu, umuntu ni agakombe ni agakizi, n'igikombe n'icyabura ibirengero, ni agashinge wenda da. Umuntu ni agashinge wenda wafashe ukaba wicaye mu mirima ahantu hari ibyatsi byinshi cyane ku buryo gatakaye mutakabona. Umuntu abura ibirengero ari mu gihugu cye gute? Mbabazi, dufite inzego z'umutekano zishinzwe umutekano w'Abanyarwanda. Ntabwo mushinzwe umutekano w'ibyatsi, nta nubwo mushinzwe umutekano w'ibisimba, mushinzwe umutekano w'Abanyarwanda. Dufite polisi y'igihugu kandi irabihemberwa. Dufite inzego za gisirikare
donc ni ukuvuga ngo u Rwanda rufite uburinzi bwose bwo kuba bwarinda abanyagihugu umutekano mukeya. None nimumbwire umuntu abura ate, umuntu arabura irwengero gute? Uba muzi abantu babura irwengero muri Rwanda bajya he? Abantu babura irwengero hano hari ubutaka buri gita mo hano hasi tutazi, ku buryo umuntu amanuka akarigita wese. Kera twajyaga twiga mu maprimeri ngo umukobwa wigeze kurigita. Nuko kuntu bimeze se, hari ubutaka dufite umuntu arigitamo ubutaka bukamumira akagenda tukamubura burundu. Abantu bacu barigita bajya hehe? Bava hehe? Barigitira he? Kongo iraza ikabiba, Burundi buraza bukabiba, Uganda iraza ikabiba, Tanzania irabiba. Ko ari ibyo bihugu duturanye. Abantu bacu barigitira he? Barigitira he basirikare? Barigitira he abapolisi? Barigitira he inzego z'umutekano mwese? Abantu bacu barigitira he? Ariko umuntu ararigita koko, umuntu arabura akaburirwa irengero. Ese niba yabuze, polisi kukitamushakisha ngo tumenye n'ahantu yagannye? Se umuntu abura atera n'umurwayi wo mu mutwe ko amenya kwicyura? Mbore mujye mubwiza ukuri, umuntu abura ati, umuntu abura atari mwebwe ngiye nabwo nzi niba ibintu mujya mubyumva. Umuntu abura gute? Kandi nyamara hari abatabura. Umuntu arabura, ntabwo ariko bose babura. Hari ingeri zimwe zibura n'izindi zitabura. Hanyuma ababura bati habiki kugira ngo babure koko. Umuntu abura kurengero nk'umwana w'umusore nka Bahati. Uzi ko tugiye kuzacika urondogoro, imitima yacu izabura igiturumbukamo n'inyo turimo ziturumbuke mu myenda. Nk'umwana w'umusore nka Bahati, utari umusaza ngo yaragiye aradandabirana mu nzira wenda agwa nko mu mazi. Utari umwana w'igitambambuga ngo yaragiye ayoberwa hataha. Mumbwiza ukuri, ayo abura ati yarayobye se? Yarayobye cyangwa hadutse virusi imira abantu? Ntabwo tubizi. Abadogiteri bacu badufashe badusuzume niba haraje virusi imira abantu, kuko abantu bacu dukeneye kumenya uburyo bagenda n'ahantu bajya. Ubu nanjye nicaye hangaha, ejo mushobora kujya kumva mukumva ngo Yvonne yabura ibirengero. Kuko mana ni igikoresho, ni igiki? Umuntu abura irengero ate? Ariko niba umuntu abura irengero mu gihugu cyacu, inzego z'umutekano zakagombye gufunga, ntacyo ziba zikora. Ndababwiza ukuri, zakagombye gufunga, ntacyo ziba zikora. Kandi reka mbabwire mwanzego, mujye mumenya ari iz'umutekano ari n'izindi nzego z'ibindi byose, mujye mumenya ko muri abakozi b'Abanyarwanda. Ntabwo mugomba kwigenga uko mwiboneye kose. Mugomba kumenya ko muri abakozi b'Abanyarwanda. Umuntu abura irengero gute? Ubu ejo nanjye nshobora kubura nkabura irengero, ejo Karasira nawe yabura akabura irengero, n'abandi bose babura bakabura irengero. Ariko ibyo bintu turabirambiwe. Ntabwo abantu bacu bakwiye kujya babura irengero. Ntabwo bakwiye kujya babura irengero. Ndibaza ko basi bihagararira aho ngaho, kuko ntabwo bikwiriye. Ntabwo bikwiriye. Ariko tugasaba n'inzego zibishinzwe, tugasaba iperereza ryimbitse kandi rifatika ku mpfu z'abantu bacu bagiye bapfa mu buryo nabwo bwatunaniye gusobanukirwa kugeza n'uyu munsi. Rwose turashaka ko leta cyangwa se sinzi uko mubigenza, ariko mudufashe na CNLG numvishije ko irengera abaresikape cyangwa n'abandi bantu bandi. Niba CNLG irengera abacika cumu, nge ntekereza ko yakagombye kubizi idufasha no kumenya kuri izo mpfu z'aba bantu bacu ahantu uko zigenda izo mpfu zidasobanutse zo ziza gute. Abantu bacu bapfa bati bigenda bite? Ko bapfa impfu zikatuyobera tukayoberwa ibyo ari byo, bigenda bite koko?
ujya kumva umwe ngo yapfuye, ntumenya uko apfuye, ntumenya uko bimugendekeye. Mwarangiza ngo reka mbabwire, tujye tuvugisha ukuri, tuvuge n'ibintu mu mazina yabyo. birakwiye ko abanyarwanda bajijuka. Noneho ubu muzandika ngo nakanguriye abanyarwanda kujijuka. Ni ukuri ndabibakanguriye ibyo byo pe, ndabibakanguriye abanyarwandakazi, mujijuke, mufungure amatwi, mufungure imitima yanyu, mwumvire imitima nama yanyu ibabwiriza gufunguka. Basanzwe bandiga ibyo nakoze n'ibyo ntakoze, ubu ejo bazajya kuvuga bati Vani yagiye kuri YouTube atakangurira abanyarwanda gufunguka imitwe no kujijuka. Ibyo ndabibakanguriye, n'uzandega nzabiburana. Ndabibakanguriye kandi ndabibingingiye, nimujijuke, mushishoze, muve mu rujijo, tuve mu rungabangabo. Kuko ibi bintu aho bigeze, hari ibintu burya iyo amazi uyashyize nko ku mbabura cyangwa kuri gazi, atangira serura, agatangira serura, yamara guserura gake ageze igihe arabira. Iyo utayateruye arabira, kandi yabize arasandara, kabira cyane. Uzi ngo abira kubera iki? Kubera ko ubushyuhe bwiyongereyemo bwinshi cyane. Mutubabarire rero, tutabira burundu, mukazajya mubona mukabona n'umuntu arahagaze arapfuye, atari byo kuba ngo yaburirwa irengero, ahubwo bakavuga bati yapfuye ahagaze. Abantu bapfa ukuntu ntiwamenya ibyo ari byo. Ariko reka mwibarize CNLG, buriya CNLG koko ikigega cyacu niba ari ikigega, niba ari nako bimeze, ngewe rwose hari n'ibijya binyobera. Koko CNLG watubabariye, niba uri n'ikigega gishinzwe gufasha abacitse ku icumu rya jenoside, ukatubabarira, ukadukurikirana, ukajya unamenya n'amakuru yacu, ukajya umenya uko tunabayeho, ubundi abantu batari barinda no kuza kuvanga ibi ntibigenda. Siba byiza burya abantu babikurikiranye hakiri kare, naho kuvanga ibi ntibigenda. Koko mbona ari byo byiza, kuko hari biba bitagenda, umuntu yabibabwira bamukagira. Umuntu yabibabwira nyine mumbabarire, ntabwo ari ikindi gitumye mbivuga. Njye nababwiye ngo nimubona mvuze ibintu nk'ibi mbabaye, ntabwo ari igihe jyenyine ubabaye, ni umubabaro w'abanyarwanda bose. Ni uko ari jyewe uba utinyutse nkabigaragaza, ariko ni umubabaro w'abanyarwanda bose. Hari n'abawundusha cyane. Ariko CNLG njye nkwibarize, ndashaka kwibariza CNLG rwose. CNLG niba wita ku bacikacumu, ukaba wita ku bacikacumu rwose, watumenyera umuntu witwa Makonene wavukaga mu karere ka Nyanza, waguye ku Kibuye ngo mu mazi mu Kivu, wakoreraga Transparency Rwanda. Harya byaba byaragenze gute buriya? Hari ubwo se bati wigeze umukurikirana ngo umenye uti byagenze gute? Se bavuze ko yiyahuye, se byagenze gute? Se niba yariyahuye yari afite ikihe kibazo? Se ubundi kuki abantu banyu biyahura
kandi muhari muri ababyeyi kuki mutaba mwamenye ibibazo bafite ubwo ngo mubikemure uretse kuba bitanavuzwe ko yiyahuye simbizi ahubwo njye nagira ngo nibarize seneje koko icyo kintu yaba yaramenye icyaba kiri inyuma hari ikintu bita koze kozari utamenya impamvu n'ikiyitera basi seneje yaba yarigeze menya ibyerekeranye n'urupfu rwa Makoneni Asiyeri Kabera warasiwe ku kigo cya gisirikare basi seneje yaba yarigeze kurikirana imenye umuntu warashe Asiyeri Kabera ise yamurasiye iki ise byagenze bite abo bana bose kandi n'abana b'abacikacumu abo n'abana b'abacikacumu bose babaga bazi ko bamaze gucika ku icumu ariko n'ubundi nyuma bagapfa impfu ubona zidasobanutse Nyamata wari umucungagereza harya mwe mwaba mubizi wenda mwabwira byaragenze gute yaba yarazize iki wenda senerije ishobora kubibiziho cyangwa yarabikurikiranye akaba ari ngiye utazi ko senerije yigeze haguruka ngo ikurikirane ibyo bintu impfu zaba Rwabukamba hako bura Rwabukamba senerije ntiyari kumenya n'impamvu yirashe ubundi Rwabukamba kuki yirashe ku Rwabukamba atarabuze ibyo kurya ku Rwabukamba iki cyatumye yirasa buriya wenda ubwo senerije yaba yarigeze dukurikirana nyine nk'ukura iyo sije navuze nti abacukumbure barebe neza ikintu cyatumye yiyahura akarinda kwirasa ese yarafitanye ikibazo nande ese byagenze gute byatangiye gute ese yari yasaze basi ngo tubimenye basi yari yasaze ngo tubimenye koko niki cyatumye yiyahura senerije wenda buriya wabona yaramenye amakuru mumbabarire wabona yaramenye amakuru ikamenya ko wenda Rwabukamba yasanze rwaye nk'indwara idakira n'iki agahitamo kwiyahura ntabwo nabimenye Rwigara Sinaporo n'imodoka yamugonze ariko buriya wenda se bari kutubwira bati Rwigara burya impamvu banamugonze yari yanatwaye yanasinze cyangwa se yari afite imyaka y'ubukure ntabwo yarashoboye kuba gitwara imodoka cyangwa se wenda byagenze gute wenda mukabidukurikiranira natwe mukabitubwira kuko yerega ni amaraso y'abana b'abacikacumu yagiye ameneka tukamenya niba wamugonze we yari afite wenda ikibazo cyo mu mutwe bimeze bite ntawamenya mucyo we yaranyereye aragwa birazwi yaranyereye mucyo aragwa rwose ahita apfa ako wenda buriya Kizito Mihigo buriya Kizito umusore wari mwiza umusore wari ufite avenire umusore utari igicucu ntabwo nyamenya neza impamvu yaba yariyahuye wenda senerije yaba yaradukurikiranye ikatumenyera impamvu muri raporo zaba zarasohotse z'ubuzima bwa Kizito cyaba cyaratumye Kizito yiyahura akaninigisha ishuka umusore ungana kuriya ni ugupfa nk'isazi kuba umusore ungana nka Kizito ukinigisha ishuka si ugupfa nk'isazi koko ukiniga n'ishuka ariko mwababyeyi ntabwo byoroshye njye mbona senerije aha hantu hose yaradukurikiraniye bakamenya bati Kizito yari afite ikihe kibazo ariko ni ibiki ese yari utangiye kurwara mu mutwe ese yari afite ikihe kibazo runaka cyamuteye kugenda akinigisha ishuka agafata ubuzima bwe agahitamo kubuhagarikira aho Kizito akundwaga n'isi yose akemera kwirangiza ubuzima bwe bukarangira bwose aha haba harimo akabazo noneho reka dusabe senerije n'ibitaro nabidukoreye kuko hari n'abandi ntabwo yise nayirambura sinabishobora hari nabo ntanazi nanjye akuntu reka senerije tukwisabire tugutume noneho nk'umubyeyi wacu tubabara dukurikirane urupfu rw'abacu kuko rudushegesha imitima
bidushegesha imitima. Kandi n'ikindi turanapfusha ntabwo uza kudushingurira ngo uzushyingura abacu mu cyubahiro cya CNLG uvuga uti Kizito Mihigo n'umwana w'umucikacumu dore ururabo rwateguwe ruturutse muri CNLG dore biratubabaza. Gusa wapfusha mubyeyi ntagutabara harya mwambwira yarahambwe mwahageze basi mujye munadutabara nizo mpfu bazabonetse munadushingurire mudutabare kuko mutwereke ko munaduteye n'ingabo mu bitugu munatwereke muti dore hakozwe autopsy byagenze gutya byerekanye gutya na gutya mu buryo ubu n'ubu ariko mwana tubaye no hafi mwatubaye no hafi. None se muzajya muboneka mudushinja ibyaha nidupfa mwo kudushingura ubuse nka mirimo umugore umurimo wamaze gupfa umugore we akagirirwa bamusenyera ko kuri amugore ko ngewe namwimbiye kuri televiziyo avuga ati mfite icyangombwa cy'urukiko kinyemerera ko hano batasenya cyo ako bamusenyeye ngewe nabibonye kuri televiziyo niba kuri televiziyo ku kinyamakuru gutyo nabibonye arwana nabo n'umwana we w'umuhungu bashwana ariko ntacyo biri butange ntabwo bari kunesha inzego za polisi zari zihari zishinzwe umutekano zubahirije umutekano ariko ntabwo mwubahirije igipapuro yari afite cyerekanaga ko agomba ubu inzu igomba kubihari sitasiyo itagomba gusenywa n'iki byose. Kandi icyo kintu harimo cya kinoze mvuga cyo gushwiragiza abaturage ugiye hamwe baguhaye icyangombwa cyo ko utazasenya aho hantu hemewe mu gitondo urabyutse abandi babyuka baje gusenya so kugira umusazi se no kugira umusazi da kandi ngira ngo nta handi byakimukiye uretse ko bahuye n'uruva gusenya cyane n'umugabo we numvishije ko bamutaburiye kugira ngo bamupime ntabwo ndumva umuntu kuki mwabyemeye CNLG kuki wemeye ko umuntu wo muri scape wawe umwana wawe apfa bakamutaburira se DNA iyo bayikorera ku wundi mwana wari uriho ntibyari guhura batarinze kujya gutaburira umuntu wapfuye. Uzi ukuntu birashegesha cyane. Nge nkaba navugaga nti niba CNLG koko itubereye maso nk'abo bacika cumu mwatubabariye mukajya mudufasha no muri ntiduhure mutwitirira ko tunapfobya gusa ahubwo niba twanapfushije mukadutabara mukatuba hafi nk'ababyeyi mukanatubariza ariko katugerera naho tutani kwigerera si byaba ari byo byiza. Narangiza mwebwe mukavuga muti abantu bazavuga abantu nyine turashaka ko bavuga ko ibintu bimeze neza kandi nyamara bitameze neza ariko twe bidutera intimba cyane zikomeye. Reka mbabwize ukuri umunsi Kizitapfa nabonye buri muntu wese akwiye gushirika ubwoba. Nabonye nta muntu ukwiye gutinya kuko dukomeje tugatinya tugaceceka se byazagenda bite. Ariko mwigeze mumenya umugani udushwiriri kamwe kajyaga gutashya nikagaruke akandi kakajya gusenya nikagaruke akagiye kuvoma nikagaruke udushwiriri turarangira. Ababyize muri primaire wenda mu gihe cyanjye umugani w'udushwiriri barawuzi nuko udushwiriri byagenze nuko byagenze. Kandi reka mbabwire nge hari ikintu nize mu mateka nukuri ntabwo abazungu bari gushobora abanyarwanda ngo baze kudukoloniza uzi imbaraga barukara rwabishingwe n'abandi bari bafite ariko bari bafite imbaraga zikomeye cyane. Uzi ikintu badushoboje kuducamo kabiri bataba n'abahutu aba n'abatutsi batutsi murusha abahutu iki n'iki bahutu murusha abatutsi iki n'iki amacakubiri baraje amacakubiri aje rero umwe abasha kwata kukwe n'undi atakukwe ubundi ubukorone babutubayeho.
tubayeho. Reka ndekeraho batazashinjirizaho ibindi byaha, ariko reka mbabwire mujye mwirinda ikintu gituma abanyarwanda batagira ubumwe. Tukirinde, tunakigendere kure ikintu gituma abanyarwanda batagira ubumwe, batagira urukundo, kuko kizatugeza ahantu hatari heza. Ariko reka mbibwirire mwabantu, ntabwo dushaka kongera, mbabwize ukuri, ntidushaka kongera na rimwe, mutubabarire, ntidushaka kongera kubona amaraso y'umwana w'umunyarwanda atembera mu migezi, atembera mu muhanda, aribwa n'inkongoro. Ntabwo ibyo bintu tubishaka. Mutubabarire, ababishinzwe buri wese mu kazi ke akontorore izamu rye. Ababishinzwe mutubabarire rwose, mubungabunga umutekano w'abanyarwanda. Ejo bundi hari abambwiye bati ariko wa mugani ko twumvishije umuyobozi wa Ibuka y'iwanyu avuga ko wizura umwana witonda, utuje, ucecetse, ndetse akavuga ko na nyuma yabwo umaze gushaka wazaga kwibuka. Ibintu byaguteye ni ibiki? Byaje kugenda bite? Narabasubije nti navugishijwe n'agahinda, ntabwo nashakaga kuvuga, nabibabwire, navugishijwe n'amaburakindi, nabuze uko ngira, mbura uwo ntuma, ndahaguruka ndavuga, nshaka kuvugira rubanda. Reka mbabwize ukuri ntababeshye, nta nubwo nzaceceka kuvugira rubanda, kuko nanjye iyo nza kugira umvugira nari kwicara ngakomeza ngatuza nkanaceceka, nari kwicara ngakomeza ngatuza nkanaceceka bakamvugira. Ariko ntabwo nabonye uwo gutuma ngo mutume intimba yari indimo, mbona uyu munsi ejo byagenze gutya ku bwa Kizito Mihigo. Rero narababaye, nishaka mbizire, ariko narababaye, sinjye kubabeshya, narenze no kubabara, mpita mbona ko kutavuga kw'abanyarwanda. Uyu munsi umuntu ashobora kuza agatwika inzu yawe, agatwika inzu y'umuturanyi wawe, ugaceceka, kandi yamutwikira mwita ikigoryi, ntabwo yamutwikira mwita muzima. Ejo akazaza agatwika indi y'undi muturanyi, akayitwika amwita igisambo, hakaboneka n'ibyo yibye, ugaceceka. Ejo bundi akazongera akajya gutwika iyundi, nawe akamushakira akamugira gutyo. Ariko iyo birangiye ahindukira agatwika iyawe, wanga gutanga amaraso yawe ngo amenekere igihugu. Niyo ngo n'imbwa ntabwo nzi ko bawuca neza ngo ziyarigata, n'ibintu nk'ibyo ngibyo ntazi. Kandi niyo wanze gukira na buryo bwiruza, ari buve ntarara mu mubiri, ndababwiza ukuri, ari buve ntarara mu mubiri, kandi kiri bukubeho nta hantu ugisimbukira. Niba Imana yaravuze ngo kirakubaho, hagarara kigabo, ukenyera ukomeze, kuko kiraba byanze bikunze. Niyo mpamvu rongewe mubona, niyo naterwa imijugujugu ingana gute, mbabwiza ukuri nanabibasubiriremo, niyo naterwa imijugujugu ingana gute, sinteze guceceka ibyo mparanira bitaragerwaho. Narababwiye ngo ibibazo abanyarwanda bafite bikemutse, ngiye witamanye n'Imana kungira kubona mvuga. Naba mvugiye iki se nyine navuze mbishaka? Ko navuze ari agahinda, nsigaye ndi wa wundi vuga ntarabishakaga, nanjye iyo mbona uwo mpuma ntabwo nari kuvuga. Ariko reka mbabwire, harageze, mbabwize ukuri mw'abantu, harageze ngo mureke ubwoko bw'Imana bwigenge. Harageze ngo umunyarwanda abone amahoro, harageze ngo umunyarwanda abone ibyishimo, harageze ngo umunyarwanda abone demokarasi, nyademokarasi ipronesheje, itari iy'amagambo, iri prononse,
itari y'amagambo pe, itari ya maonesho, ari demokarasi, nya demokarasi. Ndahaguruka nkavuga singira icyomba, ndagahaguruka gakora iki n'iki, upfa kutavyora amategeko nta kindi. Ariko harageze mubyumve, kandi mubyumve harageze. Ntabwo nzi niba ndi bugiti ijwi ry'impanda, sinzi niba ndi bugiti ry'intabaza, sinzi niba ndi bugiti by'impuruza, ntabwo mbizi, ariko harageze ko abanyarwanda bigenga bagatuza bakanishima. Ibyo bintu nimwanga kubikora rero mu abantu mbabwire, muzaganira n'Imana, n'akazi kanyu, ukizababaza abantu yabahaye kubayobora impamvu mutabakorera ibyo mugomba kubakorera. Njye ntabwo nzaba mpari, nanjye nyagira igihugu yo nganiriye nayo, tugira uko tuganira. Ariko mwa bantu, ni ukuri harakwiriye ko umutima wa buri muntu wuzuramo ubumuntu, harakwiriye ko umutima wa buri muntu wuzuramo ubumuntu. Rwose byadufasha, byatugirira umumaro cyane. Ndiwe nabwiye ngo ntabwo ntinyagereza, n'ejo bundi numvise ngo ribu ngo irimo iranshakisha sinabahaye aderese. Ntabwo ntinyagereza pe, n'ukuri amapingu ushobora gusanga twambera. Nta bwoba nigeze ngira, nta nubwo n'uyu munsi mbufite, kuko Sanibarati na Tobiya ntibazava mu nzira. Reka mbabwire, Nehemiya ajya gusana inzu y'Imana, yarahagurutse ngo yubakaga afite inkota. Ubundi burya nanjye ndayifite, niyo mpamvu mubona mba nyifite hano hafi. Mba ngira ngo uje nabi tenye umusogote inkota ya Bibiliya. Ariko yahuriyeho n'abantu babiri, umuntu witwaga Sanibarati, undi yitwa Tobiya. Tuzi ibintu bamukoreye, bamucaga intege ibintu byose, mbese baramuzengereje Sanibarati na Tobiya. Njye rero reka mbabwire impamvu ntajya ngira ubwoba, sindikiye bene nabibabwiye. Impamvu ntagira ubwoba nta yindi, ni iyi ntwaro yanjye mba mfite buri gihe. Ikindi gituma ntagira ubwoba, nahagurutse nzi nguni Sanibarati arimo, nzi n'indi nguni Tobiya arimo, nzi neza kandi plani yayo ko ari ukungongera hagati, intego ikaba yo kucecekesha. Niyo mpamvu ndaceceka. Ntabwo Sanibarati na Tobiya bigeze banesha Nehemiya ngo areke kubaka inzu y'Imana. Yayubatse bamuca intege, ariko arayubaka, kandi yaruzuye. Reka mbabwize ukuri ntabeshye, hari ubwoko butavumika, ubwo bwoko butura ukwabwo. Ngo umuntu umwe bita Baraki yari umwami, yatumye ku muhanuzi yitwaga Balamu, ati ngwino rero nkwereka abantu mvumire. Ntiyari umwami se? Balamu nawe araza, amuhereza ibyo ashaka byose ngo ajye kuvuma abo bantu. Ariko abo bantu bari ubwoko bw'Imana. Ubwo bwoko rero ntabwo bwajyaga buvumika. Hari ubwoko butavumika burya, hari ubwoko butura ukwabwo. Maze ngo Balamu aje aramubwira ati abo bantu nasanze ari ubwoko butavumika, nasanze ari ubwoko butuye ukwabwo. Ati mbese wavuma uw'Imana itavuye? Ese warakarira uw'Imana itarakariye? Niba Uwiteka nishimira, ninde wamvuma? Niba Uwiteka nishimira, ninde wandakarira? Kuba ndi kumwe na Data, nzi ko ndi muri murimo wa Data, nta muntu n'umwe uzantera ubwoba, kuko nzi ko uwo nguwo ni umwami w'abantu. Yitwa ushobora byose, ushobora byose. Sinigeze mbona urugamba na rumwe yigeze ashoza ngo rumunanire kurwana, cyangwa se ngo aruneshwemo. Ntakajya aneshwa, ntibinabaho na gato, kandi agira plani. Reka rero mbibwire nti harageze ubwoko bw'Imana ari bo Banyarwanda ko bwigenga.
ari uko bwigenga. Hari igihe mu nzira tugera tugahura n'abamedi ndetse tugahura n'abaperesi, ariko haba hari password zo kubanisha. Abamedi ntibazabura n'abaperesi ntibazabura, ariko password iyo wayibonye urabanisha. Rwose rero mbibwiriza ukuri, hari ubwoko butuye ukwabwo, ubwoko ntibuvumika. Nyamuneka murarya imyungu. Amabamba tujye tuyareka nshuti zanjye, tujye twirira imyungu iraryoha, sibyo? Iranoroha, ntabwo turushya guhekenya, tujye tumeze nk'abanyunguta, sibyo? Ariko amabamba ukabona ari keza, ukabona n'akantu uri burye kakari kuryohe, bakageza mu kanwa kakarura. Amabamba rero ntabwo aribwa, urya amanuye no mu muhogo yaguhanda, niko ntekereza. Okay, naho nagira ngo nsoreze, mumbabarire narondogoye, ariko buriya nibyo Imana yari yashatse ko tuganira, niko ikiganiro cyanganye. Erega banyarwanda, nshuti zanjye, mumbabarire, tujye twirinda ikintu cyose, icyo ari cyo cyose gishobora kuducamo kabiri nk'umuryango w'abanyarwanda. Narababwiye ngo ni ukuri, sinigeze mbona umuntu uva amaraso y'umutuku ngo ndava amaraso y'icyatsi cyangwa se y'umuhondo. Twese tuva amaraso amwe. Mureke tugire ubwiyunge busobanutse, bugaragara, atari ubwo mu mpapuro, atari ubwo mu magambo. Ubwo ntacyo butumariye, atari n'ubwo kwereka mbese atari ubwo kwiyerekana twebwe, atari ubwo kwerekana mu baturanyi, mu bandi bantu, ngo tuvuge ngo oya mwihangane duce amacakubiri, ibintu by'amacakubiri byose byaducamo kabiri, tubice tunabirandure. N'umuntu naza ashaka kugutandukanya na mugenzi wawe ubyange. Niho abazungu niho batworekeye burya. Iyo bataza ngo bakoreshe kariya kantu, nayo ngiye kongera gusubiramo nanone ngiturufu, ubwo byari kuba iyindi kesi. Ariko iyo bataza ngo batwereke kariya kantu kabo k'agaturufu ko kutubwira ngo ture mu bwoko bungahe, ntabwo bari kudushobora. Reka mbabwire, Kanyarwanda ni Kanyarwanda. Umunyarwanda wese tubyemeranweho agira uburenganzira bungana nk'ubwundi. Ntawe uri hejuru ngo ndabe hasi, ntawe ufite uburenganzira ngo ndabubure, ntawe. Ariko ubundi bwibarize, abazungu uretse ko baduciyemo kabiri, natwe dufitemo ikintu kimeze nko kudatekereza neza. Ubundi bavuze ngo umuhutu, ngo umututsi, umutwa, ngo ni amoko ari mu Rwanda. Abanyarwanda muri kamere yabo ko bashyingiranaga, babyaranaga, abana bavuka kuri abo babyeyi bombi, harya ubundi bo tubita yahe mazina? Nimujye mumbwira, njye ntabwo mbizi, sinjya amenya izina twabita. Umwana ufite se w'umuhutu akaba afite nyina w'umututsi, harya uwo mwana aba umututsi? Reka mbabwire ikintu mutari muzi. Muzi ko Abanyarwanda dukwiye kwemera ko abantu bose bafite ibikomere ku giti cyabo, bafite ibikomere. Abanyarwanda iyo bava bakagera bafite ibikomere bikomeye cyane. Uwo mwana, reka mbabwire, niba nyina ari umututsikazi akaba yarapfuye muri Jenoside, ntiyatakaje umubyeyi se? Yarababaye kandi abura umubyeyi yakundaga. Isi agasigara nawe agafungwa, wenda akaba yakoze ibyaha cyangwa se atanabikoze ntafungwe, ariko wa mwana yatakaje umubyeyi. Dore rero ikibazo cy'uwo mwana, ntabwo azigera agera ku muryango wo kwa se ngo umukundi. Bahora bavuga ko ari umwana wavutse kuri nyina w'umututsikazi afite imico mibi y'abatutsi. Iyo ageze kwa se, kwa nyina, bavuga ko ari umwana uvuka ku muhutu afite imico mibi y'abahutu. Ubu muraje mbwire ngo mvuze amoko? Ntabwo
ntabwo mvuze amoko kuko sinaje kwigisha amoko, ahubwo baravuze ngo iyo ugiye gukiza ikibyimba burya, ndongeye ngarutse ku kibyimba, uragikanda ukakimaramo, none iyo kimaze kukimaramo kirakira, naho iyo ugiciye hejuru ejo kiragaruka. Rero ntabwo mu mateka y'Abanyarwanda si uko hatabayeho Abahutu, Abatwa n'Abatutsi. Ikibazo si ayo mazina, ahubwo ikibazo ni imibanire y'Abanyarwanda hagati yabo, bakikura mu mutwe kuvuga ngo ngende umuhutu, ngo ngende umututsi, ngo ngende umutwe. Jya uvuga ngo njyewe ndi umunyarwanda, ariko umunyarwanda ukunda igihugu, apana wa munyarwanda umunga igihugu. Njye ndi umunyarwanda ukunda igihugu, ntabwo njyewe mfite ipfunwe, mumbabarire ntabwo mfite ipfunwe. Niyo mpamvu rero kubivuga mu mazina yabyo ntacyo bintwaye, no kuvuga ko njyewe uko bwanditse n'ubwomwe n'ubwiyunge uko bwanditse mu mpapuro n'iki atari ko mubona, ntacyo bintwaye kuko njyewe nta pfunwe mfite. Mureke rwose Abanyarwanda tugerageze dusenyere umugozi umwe, tuba Abanyarwanda dukomere. Umuntu yo kujya yumva ko ari bubwire ngo kubera iki se, kubera iki? Oya, nimwihangane tuba Abanyarwanda beza bakundana, tureke kugenda tuzana utundi tuntu two kuririraho mu mpande dutuma abantu two tuntu dushyiramo dusobekeranyamo, dutuma abantu batabana neza, dutuma abantu batubaka igihugu cyiza, dutuma abantu batagera ku iterambere rirambye. Ugasanga umuntu abaho adafite uburenganzira bugera mu gihugu cye, ako tujye tuvugisha ukuri. Njye ntabwo ndaba impunzi, we nashobora kuzaba simbizi, igihe kimwe ntabwo mbizi, iby'amateka yacu ntiwashobora, ariko ababaye zo bose bavuga ko birahanda. Nta muntu wishimira ubuhunzi, inshuti zanjye, ariho se nta muntu wishimira ubuhunzi, ntawe ndabona. Amahanga arahanda, igihugu cy'ahandi niyo cyaba cyiza, kikaba cyiza gute, ariko ntikingana n'igihugu cy'iwanyu. Niyo mpamvu njye mbabwira ngo mwihangane dukure umuco mu Rwanda wo kugira ngo abanyamahanga bajye baza baturushe uburenganzira iwacu, kuko ni iwacu, ku muharuro w'iwanyu niho ukinira. Hari igihe ukinira kuba abandi bakagukubita, ariko iwanyu ni iwanyu. Hari uwayifitiye ibibazo bye, ibyo birumvikana, hakaba hari n'umuntu udafite ibibazo bigaragara, ariko mureke tuba Abanyarwanda beza bakunda igihugu. Nubona umunyarwanda wumve ko ari umunyarwanda, ntubanze kumupima metero, ntubanze kumureba mu maso, ntubanze kureba ngo iki n'ibiki. Harabona umvishije bazi kubicunga neza cyane, ariko bidafite icyo bimaze. Iyo umeze gutyo mu mutwe haba hari zero. Nubona wisanzeho umuco umeze gutyo, uzamenye ko mu mutwe habaye zero, haba ari zero. Muraho neza Banyarwanda, Banyarwandakazi, inshuti z'u Rwanda, ndabaramukije mu izina rya Yesu. None ku itariki 10 z'ukwezi kwa kabiri mu mwaka w'ibihumbi 2021, ngarutse imbere yanyu nifuza ko tuganira. Amazina yanjye nitwa Idamange Iryamugwiza Yvonne, narababwiye ko ndi umubyeyi w'abana 4, ntuye mu murenge wa Kimironko mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Uyu munsi rero ndagira ngo tuganire ku ngingo 3 z'ingenzi. Ingingo ya mbere iravuga ati Abanyarwanda turambiwe. Ahubwo ndi gusoma ibintu bitari byo.
ntazi ngwino hano ngwino hano ugira n'umwongere bwa nyuma n'ibyanga ndahita shushu reba ntacyo